Kandi twishimye kuba mwadutumiye kugira ngo tuze tuganire ku bibazo biri mu ikipe yacu. Ibyo byo nibyo, ariko Natwe biratoroshye. Ntabwo twaje kwishima hano. Sa nawe urabizi, Bizi gute njyewe? Twagiye gukina. Hari ubwo urambona mu mupira, byagenze bite? Twagiye mu gukina CECAFA muri Tanzania. Tugezeyo turakina, dushyika ahantu dukenera imbaraga z'abakinnyi, tubiganiraho, nawe arabizi, niko ari kwitarutsa. Aha, imbaraga z'abakinnyi gute? Zagize ubwo zirashira. Zashize gute? Zagiye hehe? Imbaraga zishira gute? Nta basimbura mwari mufite? Umutoza atubwiye yuko we akeneye imbaraga zo ku ruhande, perezida aravuga ati Imbaraga rero gute? Imbaraga tubikurikirane. Mutijyaniye hano, mutakuye hano mu Rwanda, mwumvaga ko murakenera imbaraga gute? Byagenze icyo kibazo njyewe ntabwo ncyumva. Sobanura ikintu cyumvikana, gifatika, apana kumbwira ngo mwakeneye imbaraga. Sa ngira ngo ahari iby'imbaraga kubwira, namenya amakuru y'uko babipanze ngo bashake amarozi kugira ngo Babikoze batsinde. utabizi? Ntabyo nari nzi rwose, bitewe n'inshingano dufite z'akazi zijyanye Inshingano zihe? n'umutekano, Wowe? nyakubahwa. Ok, muraho, muraho neza Banyarwanda, Banyarwandakazi, namwe inshuti z'u Rwanda, ndabasuhuje. Nongere nsuhuze abafana hano mu gihugu b'ikipe ya APR. Ariko ni byiza ko uyu munsi naje kugira ngo turebe ibibazo biri muri APR, ibibazo bikunze kurakaza abantu, bigatuma mfata umwanya wo kuza kugira ngo turebe ibigikorwa, niba twayicaza. Of course nabyo byashoboka. Uyu munsi turaje turebe uko bigenda. Niyo mpamvu nagize ngo mbazanire abayobozi b'ikipe ya APR. Mwatangira musuhuza abantu, hanyuma tugatangira ikiganiro. Yes sir. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nshuhuje abadukurikiye bose. Ngira ngo ahari ni ibyo. Okay, ndabyumva. Hanyuma undi muyobozi muri kumwe wungirije nasuhuza, umuvugizi, si umuvugizi na Yes sir, suhuje Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi n'abantu bose bari hanze y'u Rwanda, kandi twishimye kuba mwadutumiye kugira ngo tuze tuganire ku bibazo biri mu ikipe yacu. Oh, ibyo byo nibyo, ariko Natwe biratoroshye. Ntabwo twaje kwishima hano, ntabwo twaje kwishima kuko ibyishimo mwarabitubujije. Sa hari byinshi twagezeho, ariko muri iyi minsi Ibyo mwagezeho ni ibihe? Ndashaka musobanurire. Nibyanga ibyo gusobanura, ikipe nta kibazo, iraza kwicara ijya hasi, tuyicaze basubire mu mirimo yabo. Sa muri iyi minsi uri gusanga abakinnyi twakoreshaga b'Abanyarwanda nta musaruro baduhaye, ariko muri uyu mwaka Mwahisemo kujya kuzana abo mu mahanga? Twarabazanye na perezida Mwabitewe arabizi. n'iki? Na perezida arabizi, twajyaga Abacu hanze. hano barananiwe gukina ku buryo mwaje kwitabaza abandi? Sa ikibazo cyari kirimo ni uko Abanyarwanda twashyiraga hanze ntibatange umusaruro uko bikwiye. Twicara nk'ubuyobozi, na perezida nawe arabizi, tukagenda Umusaruro gute? Ndashaka ngo usobanure impamvu umusaruro utajya uboneka, nicyo nshaka kumenya. Sa ikibazo cyabagamo, wasangaga perezida we afite ukuntu ashaka gutwara ekipe. Ok, nibyo, ariko katubanze tubaze perezida w'ikipe ari hano. Subiza twumve, ndi kumva bari kukuvugaho byinshi, sobanura. Nyakubahwa His Excellence, ngira ngo hari ibijyanye n'umusaruro wo mu kibuga byo twararebye tubona ko abana bacu, abana b'Abanyarwanda, hari ahantu bagera nyine bikanga, tubona ko ari ngombwa kongeramo amaraso Ariko mashya. ibyo byo kwanga bya gufata Abanyarwanda ukaba byanze gute? Ntabwo barya? Bararya, nyakubahwa. None se ni ukubera iki bananiwe umupira? Byagenze bite? Hari urwego batarageraho rwiza, ariko niyo mpamvu twitabaje nyine dushaka abandi. Ok, nibyo nabyumvise, ariko ndashaka ngo usobanure urwego batarageraho, ni urwego rumeze gute? Nyakubahwa bigenda bikurikiranwa buhoro buhoro, bazamura urwego abahari. Hari abo basoje amasezerano tubona tutazakomezanya, duhitamo kuba twashaka andi maraso mashya. Tubona ko abo hanze hari aho yenda bazatugeza, bamwe na bamwe tukabavanga n'abacu, hanyuma Okay, ibyo ndabyumva, ariko nshaka kugira ngo amaraso mashya, sinzi impamvu amaraso mashya, aya hano mu Rwanda arashaje. Sinzi impamvu mukomeje kuvuga ngo amaraso mashya. Nyakubahwa, hari urwego batarageraho bitewe n'uko bari hasi cyane, bitewe umutoza na raporo agenda aduha nyine, usanga ntago bari ku rwego rwiza. Bityo rero umutoza akaba yari yadusabye ko twakongeramo abandi bisumbuyeho kubo dufite. Dufata umwanzuro y'uko twakongeramo abanyamahanga kugira ngo bafashe n'aba Banyarwanda dufite, turebe ko bazamura urwego, hanyuma ikipe igerageze kuba yatsinda nubwo ubu bitameze neza. Aha, ibyo byose rero usobanuye, ndumva nta na kimwe kizima kirimo. Ariko sa Ahubwo umuvugizi nawe agira icyo uvuga kuri ibi bintu, kuko njyewe rwose ntabwo ngenda mudasobanuye neza. Ikipe yanyu irajya hasi, ntabwo izongera gukina hano, turayisiba hano mu gihugu. Yes sir, iri ikibazo abanyamakuru bagiye bagaragaza, inyihanganire. Abanyamakuru mwabazanye gute Bagiye mu makipe? bagaragaza, bo badufasha mu gusesengura, kuko ibyinshi twebwe ntabwo Aha tukunze noneho kubikurikirana. Mwebwe niba babarebera ibyo mukora, muvuga, kuki mutabyirebera ngo mubashe kwifatira imyanzuro? Byagenze bite? Sa kuko abanyamakuru bafite abandi bantu bagenda bakorana nabo kuturusha. Bo bagaragaje ikibazo cy'abakinnyi bakoresha ibiyobyabwenge, dusanga kuko ari ikibazo cy'icyorezo mu bakinnyi. Ubu ngubu twafashe umwanzuro ko abakinnyi bacu bose tugomba kubapima, tukareba koko nta bitabi Aha, bakoresha. Ibyo byose nibyo bababwiye abandi, ariko nkawe umuvugizi Turi kubikurikirana, turi kubikurikirana sa. Akazi kanyu ni kwa kundi njya mvuga, mugenda mukicara mukaryama abo ku mpande, ngo abanyamakuru nibo baje barebye ikipe, bababwira umurongo mugomba kugenderaho. Sa tugiye kubikurikirana natwe. Kubikurikirana rero ntabwo njyewe nshaka kuzahora numva ngo gukurikirana. Byaraturambiye, murakina mugatsindwa, ikipe y'igihugu muyishyize hasi, muyigize umwanda kandi yagakwiye kuba intangarugero hano. Ikipe Ariko sa y'igihugu. Sa perezida ajya atubwira ngo tukoreshe ngo na juju ngo hari ikintu byatanga, ahubwo Perezida ahubwo gute? Nasobanura impamvu byagenze bityo. Ibyo akubwira ngo ibyo bya juju, ngo ni juju, ni ibiki? Sa ngira ngo hari umuvugizi yibeshye, sinzi undi perezida avuga. Gusa nyine bitewe n'inshingano dufite z'umutekano, murabizi, rimwe na rimwe ikipe tuzisigira aba babungiriza bakagerageza kudufasha. Urumva ntabwo nanjye nari nzi ko batangiye gukoresha ibyo by'amarozi za juju, ariko ndi kubikurikirana nitonze, ndi kubikurikirana ngo ndebe ikibazo ahantu kiri, hanyuma tugerageze kugikemura. Ibyo by'amarozi nabyo nabyumviseho, cyangwa ni mwebwe mwabaroze? Oya sa, ntabwo ari twebwe. Oya, njyewe simbyumva. Hari ukuntu umuvugizi dusa nkaho tumuhaye ibintu gutya, ubwo bishoboka kuba Ushatse yenda gusobanura ko buriya nta mbaraga afite mu kazi hari. Niba ari cyo kibitera, nawe nta kibazo, arataha yeguye rwose. Ibyo nabyo ndashaka impamvu. Nicyo kibitera, nyakubahwa. Umuvugizi wa APR. Yego. Aha ndumva ari wowe bari kubishyiraho byose. Sobanura impamvu, kandi ntabwo nshaka ngo muzane ububwa. Yewe nararakaye. Sobanura iyo mpamvu bari kugushinja ibintu. Sa nawe urabizi. Izi gute njyewe? Twagiye gukina. Hari ubwo urambona mu mupira? Byagenze bite? Twagiye mu gukina CECAFA muri Tanzania. Tugezeyo. Turakina, dushyika ahantu dukenera imbaraga z'abakinnyi, tubiganiraho, nawe arabizi, niko ari kwitarutsa. Aha, imbaraga z'abakinnyi gute? Zaragize ubwo zirashira. Zashize gute? Zagiye hehe? Ibyo. Imbaraga zishira gute? Nta basimbura mwari mufite? Umutoza atubwiye yuko we akeneye imbaraga zo ku ruhande, perezida aravuga ati Imbaraga rero gute? Imbaraga tubikurikirane. Mutijyaniye hano, mutakuye hano mu Rwanda, mwumvaga ko murakenera imbaraga gute? Byagenze icyo kibazo njyewe ntabwo ncyumva. Sobanura iyo mpamvu mwari mushaka izindi mbaraga z'ahandi. Ni ukugira ngo natwe tukure igikombe hanze, ntitumere nk'amakipe ataratwara igikombe. Sa nagera. Bawe rero ntabwo wari ubizeye buriya. Perezida agiye kubikurikirana. Aha, oya, njyewe ibyo kurya indimi ntabwo mbishaka. Sobanura nk'umuntu w'umugabo, sobanura ikintu cyumvikana, gifatika, apana kumbwira ngo mwakeneye imbaraga. Kuki wiyumvisha ko imbaraga z'abahungu bawe ari nkeya? Urumva nawe ni wowe utuma batigiramo icyizere cyo gukora aha. Sa ngira ngo ahari iby'imbaraga kubwira, namenya amakuru y'uko babipanze ngo bashake amarozi Aha, kugira ngo babikoze batsinde. Utabizi? Ntabyo nari nzi rwose, bitewe n'inshingano dufite z'akazi zijyanye Inshingano zihe? n'umutekano. Wowe? Nyakubahwa, bijyanye n'umutekano, nyakubahwa. Rwanda Richard nawe ibyo nabyo ntabwo, umutekano ntabwo ni ngombwa ko ugomba kureba ibintu byose. Yego, nyakubahwa. Ariko ntabwo bivuze ngo umutekano ntabwo wabura uko ubigenza ngo ikipe izamuke. Sa nyine muri bitewe n'izo nshingano narimo, nari nabisigiye abanyungirije, umuvugizi. Aha, no, Namenya amakuru wabasize ko iminsi ingahe? Wabasize iminsi ingahe? Ni waragiye urabatererana, imyaka irashira. Oya, nyakubahwa, nari ndi mu nyungu z'igihugu ndetse n'ikipe, byose nabikurikiranaga, ariko ntabwo ayo makuru nari bari bayampaye yuko bageze za Tanzania bagashaka amarozi. Nibyo bintu ndi gukurikirana, niyo mpamvu natwe twafashe umwanzuro yuko dushobora no kubirukana bamwe na bamwe. Aha, ibyo nabyo rwose ndumva ari ubutwari, harimo akantu ko kwirukana, ariko sinzi impamvu abantu b'abagabo, abantu babiri rwose, namwe sinzi aho bibacangira. Gusa ntabwo twakomeza gukora gutya. Ejo bundi narumvise ngo mufite umukino. Yego, nyakubahwa. Aha, kuwukina se mubyiteguye gute? Nabyo ndashaka kubimenya. Nyakubahwa, nka perezida wa ekipe ya APR, umukino wa Rayon Sport tuwiteguye neza. Ngira ngo ahari twashyizemo imbaraga zose zishoboka, abakinnyi bari motivé, turi gutegura mu buryo bwose bushoboka hatarimo ibyo mwanze, nyakubahwa, kugira ngo tuzitware neza, ndetse tunabizeza ko tuzawutsinda ndetse mu buryo bwiza. Aha, nibyo, kuwutsinda ibyo ndabyumva, ariko nimutaza kuwutsinda bizagenda bite? Nyakubahwa, tuzagerageza uko dushoboye kose tuwutsinde. Aha, nshaka kugira ngo musobanure ako kantu. Jyewe ndabizi, nzaba ndi hano iriya tariki yo kuzakina hano, ariko njyewe nshaka kubaha amahirwe amwe. Kandi mubyumve, mubizirikane: nimuza gukina uriya mukino, mugakina mugatsindwa, nshaka kugira ngo mwifatire imyanzuro nzaba, kuko jyewe ntabwo nzakomeza kwihangana gutya. Ikipe y'igihugu murayifashe muyishyize hasi, abasirikare b'u Rwanda bacu. Kubera iki mudatekereza ko ari ikipe y'ingabo? Nyakubahwa, turabitekereje. Umuvugizi nawe nasobanurira. Njyewe ntabwo nzakomeza kwihangana. Sobanurira impamvu uriya mukino wowe uwubona gute? Iriya match tuzabonamo n'ikipe ya Rayon Sport, tugomba gushyiramo imbaraga Izo zose. Match rero hano, ujye wibuka ko turi mu Rwanda, uvuge mu Kinyarwanda. Ntabwo dushaka, gerageza uvuge mu Kinyarwanda. Uriya mukino tuzakinamo na Rayon Sport tugomba gushyiramo imbaraga zacu zose Imbaraga n'abakinnyi. gute? Wumva zizava he ko mutazishizemo kare? Byagenze bite? Umutoza agomba gukoresha abakinnyi akabakuba cyane kugira ngo imbaraga z'umubiri ziyongere. Akabakuba gute? Ntabwo bajya bakaraba se? Oh, perezida, ni ukongera imyitozo. Kuzongera izo bakuraga byabaga ari ukwikinira biraho. Saba bazongeraho gatoya. Uzongeraho gatoya kagere hehe? Niho nshaka kugira ngo ushaka ngo muzajye muhangana na Rayon gusa, mutsinde birangire bivaho gute? Kuki mutumva ko mwatsinda n'andi makipe? Muhora muhanganye na Rayon Sport, Iki kibazo nicyo nshaka kugira ngo mukivanemo. Ariko nabyo ntacyo, turaza kubishakira igisubizo. Imbaraga mukoresha ngo ni nkeya, niko usobanuye? Sa njye rwose icyo nakubwira cyo ni kimwe: iriya match nitutayitsinda nzegura. Aha ndashaka ngo mumpe icyizere mwese, kuko ntabwo nzongera ntabwo nzihanganira ibi bintu nk'ibi. Perezida Richard, nawe tubwira icyo muzabikoraho. Sa ngira ngo match twarayiteguye n'ubuyobozi bwose na komite yacu, tuyitegura neza ndetse dushyizemo imbaraga zose zishoboka. Aha imbaraga mwashyizemo n'imbaraga zihe? Twashyizemo imbaraga nyinshi cyane kandi turizera ko zizatanga umusaruro bitewe n'uko twabyinjiyemo ndetse n'uburyo ki mwadusuye mukaba mwaduhwituye.